600, ageze muri metero 600. Abantu dore ngo barakoma induru hano, amafirimbi, vuvuzera, abantu telefone, abari mu ma etaje, abari hano kuri izi bankade bakoma amashyi, bazamura amabendera yabo, buri gikoresho icyo ari cyo cyose bafite aha ngaha bariho barakibyaza umusaruro. Mu by'ukuri dore ibirori by'igare, dore ibirori by'igare, amatsiko ni menshi. Pogacar Tadej, metero 400, metero 400 hafi, aserebura. Pogacar yahageze, azamura amaboko. Munyaslovenia ahageze wenyine, aratuza, anyonga gake gake, azamura amaboko, avuga ati: "Nyagasani Pogacar Tadej, Tadej Pogacar, umwana w'umwarimukazi, umwana wa maîtresse, yongera kwegukana umudari wa zahabu, umudari wa zahabu yikurikiranya." Mu by'ukuri izirike yarawutwaye, arongeye amateka ayandikira i Kigali mu rwa Gasabo. Akaba ari uko bimeze rero. Ngibi ibirori by'igare byaberaga ahangaha mu Rwanda uko bisojwe, uko bisojwe. Tadej Pogacar uyu nguyu yatwaye Tour de France, arayifite inshuro enye. Uyu nguyu yatwaye Giro Italia, yarayitwaye. Uyu nguyu yatwaye umudari wa zahabu mu mikino ya shampiyona iseruka kubera izirike. Arongeye rero arabikoze. Iyi mana y'igare, iyi mana y'igare. Akaba rero ari uko bigenze ibirori by'igare byaberaga ahangaha. Ubwo rero nta gihindutse, Tadej Pogacar ni umudari wa zahabu, hanyuma Evenepoel, Remco araza kwita atwara umudari w'ifeza, hanyuma Hilary Benn umunya-Irilande nawe bamuhe umudari umwanya wa gatatu. Ubwo rero akaba ngo ari uko nguko ibintu bimeze. Mu by'ukuri aba basore berekanye guhatana bikomeye cyane. Atagira uza kumbaza mu by'ukuri abavandimwe bene wacu ngo byagenze gute, nabibabwiye, nabibabwiye ahangaha. Gusoza mu by'ukuri nicyo kintu cyabaga gikomeye cyane, kuko abavandimwe bacu babaga bahatanye, ariko hano haje abakinnyi bakomeye, bakomeye cyane ku rwego rw'isi. Ubwo rero navuga nti buriya wenda ubutaha i Montreal muri Canada ahazabera iyi shampiyona y'isi y'umwaka utaha, ubwo wenda bazagira batyo, wenda bagerageze, ntawamenya. Ariko kuri iyi nshuro ntago byari byoroshye n'aka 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 na gatoya. Hanyuma rero ibintu Pogacar akoze, icyo nabibabwiraho, ariko ngerageje kugenda nshakisha termes z'igare, uvuga ngo umwaka ushize wa 2024 yakoze ibyo bita Triple Crown of Cycling. Ni ukuvuga ngo ahangaha ni ukuvuga ngo yatwaye nyine ibikombe, amarushanwa atatu navuga akomeye. Nibyo bahita bakubira muri aya magambo y'Icyongereza, Triple Crown of Cycling. Murumvamo ijambo triple bivuga gatatu. Nabikubwiye, yatwaye umudari wa zahabu muri shampiyona y'isaberaga Zurich, atwara Tour de France, arongera atwara Giro Italia. Akaba rero uyu muvandimwe neza neza muri 2025 kabisa yongeyeho undi mudari rero muri shampiyona nonone y'isi, ayitwara back to back. Ubwo rero njya numva ari ahangaha nagenda nsoreza, ariko reka nakire n'abajene bari ahangaha nabo bari baje kureba igare. Ni benshi, ni benshi, ni benshi cyane. Mugende gake gake gake, mutuze. Hanyuma ntabwo mwavugira rimwe mwese. Ntuyifate, nyine yifatire, kandi havuga umwe n'undi aravuga gutyo gutyo. Uretse n'injye uhitamo ubanza. Witwa nde wowe? Nitwa Emmanuel, naturutse i Nyanza. Nyanza ya Kicukiro cyangwa ya Butare? Ya Butare. Muwe murenge? Mu murenge wa Busasamana, hariya ku bigega. Ni ukuvuga ngo waje uje kureba igare? Nje kureba finale. Ni ukuvuga ngo andi masiganwa ntabwo yarebye? Narayarebye nyine, maze icyumweru inaha, nari naje muri famille kugira ngo mbashe kubikurikirana. Hanyuma se iyi shampiyona y'isi wayibonye gute, wakiriye gute? Ni ibintu bidasanzwe, njyewe ntewe ishema no kuba umwana w'Umunyarwanda. Yego. Wowe se ukora ukina uyu mukino? Njyewe ndi umutwazi w'ibinyabiziga. Wowe uri umushoferi, aho ni sawa cyane. Wowe witwa nde, Bogari? Ah, njyewe nitwa Tuyizere Jean Paul na Tuza, ariko tuza, agenda gakeya, humura uhumeke. Witwa? Nitwa Tuyizere Jean Paul, naturutse mu karere ka Kirehe, umurenge wa Nyamugara, akagari ka Kazizi, umudugudu wa Gasesa. Nkaba naje kureba igare, nkaba ndi umukunzi wa APR, nkaba ndi umukunzi wawe. Igare ndarikunda cyane, naribonye nk'abantu b'Ikirehe, nemeye nurukayo mu murenge wa Nyamugari, mu kagari ka Ubwo waje ryari? Wavuye i Kirehe ryari, ugera hano usanga he? Ah, naraye inaha, hari umushyitsi wanjye narayeho, ndatega ndaza ndeba igare. Wari utangiye kuvuga ngo umusharisha waraye ko imyaka ufite, ni umushuti wawe w'umuhungu? Ni mushiti wanjye w'umuhungu, ni ahangaha aba i Kigali. Naje nje kureba igare, ndemera nshaka amafaranga itike yawe nze kureba igare, kubw'amahirwe nkaba nkubonye agisera ubu kuri radiyo, bari kunyumva ra? Bari kukumva, ahubwo basuhuza abantu bo muri karitsiye. Ah, muri karitsiye ndasuhuza abantu bose bari kunyumva, bicaye ahantu bita ko Babahigirora, niba bari kunyumva. Yitwa ngo ikibanza, uvuze izina ry'agasantere. Ah, mu gasantere ka Gasetsa, mu mudugudu wa Gasetsa, ubundi ni akagari ka Kazizi, umudugudu wa Gasetsa, ku bazi Jean Paul kwa Manuel kwa Byiringiro. Urakoze cyane, urakoze cyane. Reka twakire n'uyu musore mutoya nga Bogari. Meza bite wowe? Meze neza cyane. Witwa nde? Amazina yanjye banyita Iranzi Claude na.